Banyacyubahiro mwese muri hano banje kubasuhuza kandi nshimira numaze kutugezaho indahiro ijyanye n'imirimo mishya ashinzwe ku rwego rw'ubuministre muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu. Nagira ngo rero nibutse ko nta atari bishya cyane ndetse yaba no kuri we umuyobozi umaze kurahira ni ibishya nuko agiye ku rwego rw'ubuministre yari ashinzwe indi mirimo yo ku rundi rwego rutari urwo hejuru rw'ubuministre ariko inshingano ni zigana mu nzira imwe nuko inshingano ziyongereye uburemere gusa. Abaminisitiri rero n'abandi bayobozi ibyo bashinzwe ni ugukorera Abanyarwanda, gukorera igihugu bitari mu magambo gusa, kugira ngo henshi bikwiye kuba bishingira ku bikorwa. No mu ndahiro ubwayo amaze kutugezaho birasobanutse icyo abantu bashinzwe abantu wenda bashobora guhitamo gusa kutabyuzuza nk'uko bikwiye bakikorera ibyabo. Icyo ni ikindi kibazo ariko ibyangombwa abantu bakwiye kuba bagenderaho ibijyanye n'inshingano bashinzwe ubundi birumvikana bihagije. Ndiza rero ko umuyobozi Musabyimana umaze kurahira izo nshingano zumva kandi ndizera ko yiteguye no kuzuzuza. Naho ibindi ni ugukorera abaturage cyane cyane kuri minisiteri agiye kuyobora n'amajyambere igihugu cyacu cyageraho cyangwa se n'ibindi bihugu niko bigenda. Nta majyambere agerwaho bidashingiye ku baturage ibibagezwaho cyangwa se bikorwa nabyo n'ibitekerezo nabo ubwabo bahaguruka bakagiramo uruhare. Ndizera rero ko inzira tumazemo igihe yumvikana kuri buri wese ku bashinzwe ibintu bitandukanye. Nkaba ngira ngo mwizeze gusa ko twiteguye ku fatanya nawe no kwitegura gufatanya na bagenzi be izo nshingano zose zikagenda zubahirizwa. Nta bindi byinshi numva twavuga kuri uyu munsi. Ndizera ko buri wese yumva neza aho tuva n'aho tugana kandi akaba ari byo dukomeza guharanira buri munsi. Ngira ngo rero mbashimire uzagira akazi keza natwe bandi mugire umunsi mwiza.